Ishimwe Christian agarutse muri ekipe ya APR FC. Ibintu byahinduye isura ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi hano mu Rwanda. Uyu mukinnyi wari umaze iminsi avugwa cyane muri Rayon Sport yatunguye benshi nyuma yo guhitamo gusubira muri ekipe ya APR FC, dore ko ari ikipe twakwita nko mu rugo hiwe. Ese niki cyabaye nyuma y'iyi transfer? Ese Rayon Sport yaba yamaze kumvikana nawe cyangwa APR FC yatsinze ku munota wa nyuma? Muri video tugiye gusesengura byose ku igaruka rya Ishimwe Christian, icyo risobanuye kuri APR FC, ahazaza ha Niyomugabo Claude ndetse n'abandi bakinnyi bakomeye bakomeje kuvugwa bageze i Kigali ndetse bagiye gusinyira ekipe ya APR FC. Wowe rero hari amakuru mashya atunguranye ashobora kuza guhindura byinshi cyane mbere y'uko umwaka w'iyi mikino utangira. Muri iyi video rero kugeza ku musozo, uhereye ku munota wa mbere, nta kintu na kimwe gikwiriye kugucika, kuko harimo amakuru menshi cyane kandi utasanga ahandi. Ndagusabye rero nyuma y'uko uri bube umaze kumva iyi video yose cyangwa se kuyikurikira, uraba umaze gusobanukirwa ukuri kose. Bityo rero koko nimba uri umukunzi wa ruhago, ukaba uri umukunzi wa siporo, umufana wa Rayon Sport cyangwa umufana wa APR FC, icyo ngusabye ni kimwe: kanda like kuri iyi nkuru, ukande subscribe niba utarayikora, ubundi nje nkwinjize muri iyi dosiye noneho ya Ishimwe Christian wamaze kugeza iki gihe kwinjira muri ekipe ya APR FC. Ubundi mu gihe abafana ba ruhago nyarwanda bari bagitegereje kumenya aho myugariro Ishimwe Christian azerekeza nyuma yo gusoza amasezerano yo muri kipe ya Polisi, APR FC yaciye amarenga yose ko imaze gutangaza ku mugaragaro yamaze kumugarura mu rugo. Iyi nkuru yaje nk'inkuba ku bakunzi b'umupira w'amaguru, cyane cyane ku bakunzi b'uyu mukinnyi. Uyu mukinnyi yari amaze igihe avugwa cyane yuko agiye kujya muri ekipe ya Rayon Sport. Ubundi Ishimwe Christian ntabwo ari izina rishya, ni umukinnyi wanyuze muri iyi kipe ya APR FC ayifasha mu bihe bitandukanye mbere yo kuyivamo mu mwaka wa 2024. Nyuma yo kumara imyaka 2 hanze y'iyi kipe, yongeye kwigarukamo afite ubunararibonye bwinshi ndetse n'uburambe ndetse n'icyizere cyo kongera kuyifasha kugera ku ntego zayo zikomeye. Abafana ba APR FC bakimara kumva iyi nkuru, imbuga nkoranyambaga zahise zicika ururondogoro, benshi bavuga ko ubuyobozi bwa APR FC bukomeje kubaka ikipe ikomeye cyane ishobora kuzahangana kugeza ku rwego mpuzamahanga. Hari n'abahise bavuga ko kugusinyisha Ishimwe Christian ari intangiriro y'ibindi bikorwa bikomeye APR FC iri gutegura muri iyi mpeshyi. Ariko rero ngo nabyera ngo de. Ikibazo gikomeje kwibazwa ni iki: ese byagenze bite kugira ngo uyu mukinnyi wari umaze igihe avugwa muri ekipe ya Gikundiro, Isaro ry'i Nyanza cyangwa Rayon Sport nk'uko muyita n'andi mazina menshi, maze bize kuba birangira agiye muri APR FC? Amakuru atandukanye yagiye avugwa ko mu minsi yashize yavugaga ko Rayon Sport yari iri kwifuza cyane uyu mukinnyi kugira ngo ikomeze kongerera imbaraga ubwugarizi bwayo. Gusa ekipe ya APR FC, ikipe y'ingabo z'igihugu, isa n'iyabaye iya mbere mu biganiro, ikamwemeza gusubiraho yatangiriye urugendo rwe rw'umwuga. Ibi bibaye mu gihe APR FC ikomeje kuvugwamo kuba iri gukora isoko rikomeye kurusha andi makipe yose yo mu Rwanda. Amakuru ari hanze avuga ko hari abakinnyi bakomeye bamaze kumvikana n'iyi kipe, barimo n'abo muri Mozambique, abo muri Mali, abo muri Cote d'Ivoire ndetse na Burkina Faso. Ibi byose birerekana ko ikipe idashaka gusa kwegukana ibikombe bya shampiyona, ahubwo ishaka gukora amateka mu marushanwa nyafurika. Abasesenguzi benshi bemeza ko kandi iyi kipe iri kubaka ikipe y'inzozi ishobora gutanga umusaruro ukomeye mu myaka iri imbere. Ku rundi ruhande kandi, Ishimwe Christian gushobora gusobanura byinshi cyane ku hazaza ha kapiteni Niyomugabo Claude. Uyu mukinnyi usanzwe akina ku ruhande rumwe na Ishimwe Christian yamaze gusoza amasezerano ye, ibintu byatumye benshi batangira kwibaza nimba koko azakomeza muri ekipe ya APR FC cyangwa nimba igihe cyo kuva muri ikipe cye cyaba kigeze. Abafana ba APR FC ntibahisha ibyishimo, bemeza ko kugaruka kwa Ishimwe Christian ari intambwe ikomeye cyane izafasha ikipe yabo kongera gukomera. Ariko kandi abandi bakavuga ko uyu mukinnyi agarutse afite intego yo kwandika amateka mashya no kwerekana ko agifite ubushobozi bwo guhangana ku rwego rwo hejuru. Mu by'ukuri iyi transfer ishobora kuba imwe muri zizaganirwaho cyane muri iyi mpeshyi. Ariko kandi reka nkwibarize: ese Ishimwe Christian azafasha ekipe ya APR FC koko kugeza ku nzozi zayo? None Rayon Sports yaba itakaje umukinnyi wari kuzayifasha cyane. Ikindi, ninde uzakurikiraho gusinyishwa muri ekipe ya APR FC? Urumva ari nde? Ibisubizo by'ibi bibazo byose rero tuzakomeza kubikurikiranira hafi. Wenda nabwo nzagaruka mbabwira ibisubizo byabyo muri video itaha. Ariko kohereza ubutumwa bukomeye ku bahanganye, Intare zongeye gukaraza umurego, kandi urugamba rwa shampiyona rwatangiye kare cyane kurusha uko benshi babyibwiraga. Reka dutegereze turebe.